Njya kuri iskebi nubwo hariya turi kubona RBC ifite ubutumwa muri kino gihe iri gutanga ni bubiri. Hari igikorwa cya mbere cyise ngo inzoga si iz'abato. Urahereza ubuhe butumwa kuri ku ya mbere, urahereza ubuhe butumwa urubyiruko n'uburyo ki bagomba kuba bakwitwara. Undi muntu nabaza ni okay, nta kibazo. Thank you so much kuboko mwanya kugira icyo mvuga kuri iki gitaramo. Kwanza by'agaciro kuba nicaye aha ngaha n'aba big men bose ibintu byahoze mu nzozi zanjye, so I'm very happy today. Naho nakoraga nifuza guhura nabo. Igiteramo kiteguye fresh, ibintu ni big pull up Monday. Njyewe noneho ko nzaba nanarizinze video ya mbere y'umwaka mu njyana ya hip hop, so izaba ari umunsi wa big pull up kuri njyewe, nzaba mfite ibyishimo, so bivuze yuko stage yanjye igomba kuba ari big pull up. So kwa ku cyumweru izaba ari Sunday, tariki ya mbere nitega ibintu birenze njyewe n'abahungu big time. Much respect. Inzoga ntabwo ari iz'abato, sibyo? Okay, barayigana muri iyi campaign. Thank you so much. Ndabizurira ubutumwa baha njyewe ahangaha ibiri imbere yanjye kuko iri kunsapotinga igusubika ubutumwa bwa stage iki. Ndabaha ubutumwa kabisa bazinywe papa bakwije imyaka, udakwije imyaka ntaziwe. Papa ukwije imyaka kabisa bazinywe cyane. Ikibazo cya kabiri, ikibazo cya kabiri yarambajije vibe kuri stage hariya, buri wese azazana vibe zitandukanye. Ntabwo ari competition, ntabwo ari kumaguma, ntabwo ari kumaguma cyangwa competition ngo turwangana ku buryo tugomba gukompeta n'indi twicu n'indi, ahubwo nzazana ku vibe zanjye zihariye zituma mbikora neza njye nkagira igiti cyane abantu babyishimiye. So show izaba ari pull up. Ndetse imavuga ndashishikariza abari bari gukurikira ibinyamakuru byose ko bagomba gukurikira up for their artists tariki ya mbere z'ukwa mbere yo munsi bigomba gusobanura. Good times.